umunsi wejo twababwiye itangazo batari bazi ko twabona batari bazi ko twasoma batari bazi ko rwose rishobora kutugeraho ni itangazo rya rimaze igihe gito cyane ritangajwe n'umunya n'umuyobozi wa APR Football Club muri groupe buriramo abayobozi b'ikipe ya APR Football Club ndetse n'abantu bake bayobora abafana muri APR Football Club babwira iryo tangazo tubwira na comments zakurikiyeho aho ari bamwe rwose bakomeje kugenda bagaragariza umuyobozi ko bifuza abakinnyi b'abanyamahanga bashobora kongerwa mu ikipe ya APR Football Club maze urugamba bagakomeza kurusunika bashaka uburyo bagera kure cyane harenze aho abakeba babo bageze muri CAF Confederations Cup bo bakabikora wenda nko muri Champions League nkuko ari intego ya APR bahora babitangaza. Nyuma yo kubageza iriya nkuru rero ubuyobozi bw'ikipe APR Football Club bwongeye butanga ubundi butumwa nge nzajya mbabwira iby'indani rwose muri ikipe tuba dufite uburyo tugenda tubibona ndani abayobozi ba APR Football Club by'umwihariko chairman wayo lieutenant general Mubarak Muganga yongeye kugira ibyo atangaza yanyomoje abantu bose batekereza ko APR ishobora kuzazana abanyamahanga vuba maze arandika ati mazimisi numva abantu bavuga ko tuzashyiramo abakinnyi b'abanyamahanga ibisi byo rwose ubuyobozi bwa APR Football Club kugeza ubu bumaze kubisobanura kenshi gahunda yafashwe niyo gukinisha niyo guha amahirwe abana b'abanyarwanda niba ikipe yarakinnye imikino 50 ntayira ikora mu jisho igakomeza kwitwara neza igatwara igikombe ayo makipe afite abakinnyi b'abanyamahanga ni kuki twahindura politike twihaye ngo politike yo gukinisha abakinnyi b'abanyarwanda nyine yakomeje agira ati ahubwo turanibaza tuti ese abanyarwanda abarwanya iyo gahunda si uko bifuza ko tugarura abanyamahanga ngo babone aho banyura ngo dutsindwe ni ukuvuga ngo abo bantu bakomeza bavuga ngo turashaka abanyamahanga turashaka abanyamahanga turashaka abanyamahanga nibaba bashaka kutunyura mu jisho muri bakajya banyura kuri abo bakinnyi b'abanyamahanga tukaba ariho dutsindirwa ngo ni mu gihe cyo kuvuga ngo APR Football Club nta gahunda na gato yo kuzana abakinnyi b'abanyamahanga muri isama bafite ni ibyatangajwe na chairman w'ikipe ya APR Football Club lieutenant general Mubarak Muganga ubwo ariko atangaza ibi hari amakuru menshi yavugaga ko abashinzwe gushakira abakinnyi ikipe ya APR Football Club kugera ubu ngubu bashobora kuba hari abakinnyi b'abanyamahanga bamaze kurambagiza bavuganye gusa uyu muyobozi yabyamaganiye ko ariko tukiri muri breaking iyi APR Football Club yamaze gutunganya no kudoda neza uburyo igomba gutandukana n'abakinnyi bamwe barangije amasezerano bamwe bagomba kwishakira andi ma ekipe bamwe kandi bagomba gutizwa kugira ngo bazamure urwego mu rwego rwo kugira ngo babone aho bashyira abagenzi babo bagomba kwinjira muri APR twabatangarije ku munsi w'ejo barimo Bayishimwe Christian barimo Banigena Clement barimo abitwa ba Taiba Mbonyi Umwami ndetse n'abagenzi babo bagomba kwinjira muri APR Football Club. APR Football Club ifite abakinnyi bandi igomba no kuzamura mu ntare ntabwo ari abakinnyi bavuye mu yandi ma ekipe gusa bafite abakinnyi babiri bamaze kwemeza ko bazakinira APR Football Club bavuye mu ntare umwaka utaha harimo uwitwa Ruhamye Nkiko Ivan umunyezamu uyu nguyu agomba kuba yinjira muri APR Football Club nkuru akaba agerageza amahirwe ye undi mukinnyi ugomba kuzamurwa muri APR Football Club nkuru yitwa Irumva Justin akaba ari umukinnyi ukina satire aciye ku mpande akinisha akaguru k'indyo ariko ashobora no gukina ku ruhande rw'ibumoso niho akunda kwigaragaza cyane aba bakinnyi bakunda bayirwanyiriza kureba abe hafi kugira ngo bumve uko umwanzi wabo ameze Ruhamye Nkiko Ivan ndetse na Irumva Justin abakinnyi bakiri batoya APR igomba kuzamura mu ikipe yayo nkuru abavuye muri centre de formation yabo bazamukiye muri academy ya APR banyura mu ikipe y'Intare de division ubu ngo bakaba bamaze mu ikipe APR FC nkuru ubu tugiye mu basohoka rero APR Football Club ifite urutonde rw'abakinnyi bagiye gusohoka mu ikipe yabo barimo umuhungu ukiri mutoya munyezamu witwa Mutabaruka Alexandre
rwose Angelique mutabaruka twicaranye anga umwaka utana akazaba afite umukinnyi bitira ngo ni mu rapper kuko umwaka ushize yarabufite mutabaruka Alexandre arasohoka muri APR FC uwitwa Ngabo Nziza Guilain minyugariro ku Rwanda rw'ibumoso ari gushaka no gukina satira ku Rwanda rw'ibumoso Ngabo Nziza Guilain arasohoka muri APR FC abangaba bari mu bashobora gushakirwa amakipe batizwa mu by'umwihariko Marine harimo uwitwa Nshimiyimana Yunus uyu Yunus kaba ari murumuna wa Fitina Ombolenga kaba murumuna wa Buba Sibomana kaba na murumuna wa Yamin Salum ni famiye ba footballeur uyu witwa Nshimiyimana Yunus umu defenseur central araza gusohoka mu ikipe ya APR Football Club rwose murumva niba barashyizemo abanije na Clement akeneye umwanya undi ribuze gusohoka muri APR Football Club yitwa nk'umukinnyi ariko ushobora kuzayigumaho nk'umukozi itanga ishaka Blaise arangije amasezerano kandi nta gahunda yo kongera kumushakira lisanse y'umukinnyi mu ikipe ya APR Football Club Jacques Tuyisenge uyu nguyu we kumuvugaho ni ibintu binagoye APR Football Club rwose iramukubitaririza leta yiruka Wabita itanga ishaka Blaise twamubwiye akaba wita Nsanzi Fura Kedi uyu nguyu arimo bakinnyi batatanze umusaruro mu ikipe ya APR Football Club rwose amasezerano yabo aganiye ku musozo kandi barashaka kumurekura ndetse n'undi witwa Bizimana Yannick uyu nguyu nawe rwose ngo ari buze gusimbozwa ari ku rutonde rw'abagomba gusohoka mu ikipe ya APR Football Club cyereka abo bifuza niba babura nibwo witwa Bizimana Yannick ashobora kuhaguma ariko rwose arimo bakinnyi batishimiye umusaruro wabo muri APR Football Club undi ushobora kuza gushakirwa aho yoherezwe nyamara gifite amasezerano n'uwitwa Nizeyimana Juma uyu nguyu yabuze umwanya wo gukina burundu muri APR Football Club yari ahawe amahirwe yongererwa amasezerano kubera ko bavuga ko ngo imyaka ibiri ya mbere yagize ikibazo cy'imvune cyatumye atitwara neza ariko biza kurangira rwose ubuzima bwanze muri APR araza gusohokamo nawe turava muri APR Football Club twerekeze mu ikipe ya Police Football Club muri Police Football Club ni amakuru rwose tubagezaho y'indani indani umutoza witwa Mashami Viseni wahoze atoza ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi afite amahirwe menshi yo kuba ari we waba umutoza ikipe ya Police Football Club aya makuru turayakura muri Police muri iki cyumweru babonanye na Mashami Vincent mu cyakibanjirije babonanye na Mashami Vincent bafite urugamba rukomeye rwo kumukonvenka kugira ngo ajye muri Police Football Club basinyire amasezerano y'imyaka ibiri nk'uko babyifuza amasezerano yamwemerera guhemba contrat draft yayo yemera ko ashobora guhembwa ibihumbi bine by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni miliyoni hafi enye z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa se zirenga Mashami Vincent akaba ari amafaranga rwose mu bijyanye n'amafaranga he is interested yakwemera kuyahembwa ariko rwose hari umunsi polisi yari isukiri bumusinyishe arahagera baranabonana ariko bivugwa ko ari call hari umuraperi waririmbye ngo call ya boss nyenye mbabwira ibintu by'abaraperi igihe y'injyana ya hip hop ndayikurikirana cyane call ya boss shoko yarabonetse hari ibyo mu makipe yo mu Rwanda yamubwiye ati buretse gato kipe yubaha cyane ikipe afatana ubureme umwe mu bayobozi bwose yarabahamagara amubwiye ati buretse gato gusinyira ikipe ya Police Football Club turabizi nta wundi mutoza nta gitutu bariho bari buhite basinyisha undi mutoza ariko buretse gato gusinya tubanze turebe aho igicu cyerekeza tumenye niba twagwa akazi ayo mafaranga twanayarenza cyangwa se wasinyira Police ibyo byose byabaye muri iki cyumweru reka rero dutegereze tumenye ngo ese azatoza iyi kipe umwaka utaha gusa Police yifuje kuba yabiri kumwe na Mashami Vincent yandi makuru arimo avugwa imbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nakubwira ko ubu ngubu harimo gukorwa campaign kabisa ni gahunda yo gukusanya amafaranga cyo bita fundraising yo gukusanya amafaranga ya amayero ibihumbi 300 hafi miliyoni 320 gutyo dushobora gushyirwa hamwe mu rwego rwo gukora icyo bita cycling academy cyangwa se ishuri ry'umukino wo gusiganwa ku magare bashaka no kubaka icyo bita ngo Field of Dreams Bike Center na hano abana bakiri bato bashobora guhurira bakiga umukino wo gusiganwa ku magare ni mu karere ka Bugesera muri campaign rero abarimo bakora iyo fundraising harimo n'igihangage cyo mu mukino wo gusiganwa ku magare uwo bita Chris Froome wegukanye Tour de France inshuro enye zitandukanye bakaba rero barimo bakora ayo bakusanya amafaranga kugira ngo barebe uburyo bafasha
iko urwanda rubona ahantu hakwigirwa igare harimo bike aid harimo harimo icyo bita ngo mountain bike harimo icyo bita truck ndetse n'ubundi bwoko butandukanye bw'umukino wo gusiganwa ku magare hariya mu karere ka Bugesera miliyoni 320 ntuzatungurwe ngo hagati mu mwaka utaha zabaye zabonetse ubundi abakinnyi bagahita bashyirwa hamwe bagatangira kwigishwa umukino wo gusiganwa ku magare bakiri batoya Anyuma andi makuru avugwa imbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turaze gufata umwanya wo kuyagarukaho gusa reka mbabwire ko kuri uyu munsi ari butangira imikino gushaka itike kujya mu gikombe cy'isi muri basketball ari imikino iteganyijwe ku isaha y'isaha 12 ikipe y'u Rwanda iraza kubiri mu kibuga ikina mu kipe y'u Sudan y'Epfo